yasashimwe bene data abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje cyane tubasaba imigisha iva ku Mana yacu Imana ishobora byose Imana yo mu ijuru turabasaba ko hariho Imana imwe nyine n'ubundi ubwo nta yindi Mana ibaho uyu munsi tubazaniye ijambo ry'Imana Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Se umwami wacu Yesu Kristo. Imana yampaye ijambo tubona mu gitabo cyo kuva ibice 14 umurongo wa 10 umurongo wa 22 kugeza hepfo gatoya baravuga ngo Abisirayeli bajya mu nyanja hagati baca nko ku butaka amazi abera nk'inkike iburyo n'ibumoso Abanyegiputa barabakurikira amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetse n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati bibakurikiye Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba akura inziga ku magare yabo bituma akururika aruhije cyane Abanyegiputa baravugana bati duhunge Abisirayeli kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa Uwiteka abwira Mose ati rambura ukuboko hejuru y'inyanja amazi asubireyo ajye ku Banyegiputa ku magare yabo no ku bahetswe n'amafarashi babo iri jambo niryo Uwiteka mpaye ngo tuvugane uyu mwanya ni ijambo rijyanye n'amateka y'Abisirayeli ukuntu bakize urupfu kuko Farawo n'ingabo ze bari babakurikiye ubwo tubibukije gatoya nyine Imana yahagurikije Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa barongowe na Mose Mose yari uyoboye ubwoko bw'Imana bageze nyine hafi inyanja itukura bagira ikibazo inyuma babona bakurikiwe na Farawo n'ingabo ze nyinshi kandi imbere nyine hari inyanja itukura nta kibazo nta gisubizo gihari mbese ubwo ngubwo bari bafite mu mpande ari imisozi urumva harimwo abasaza harimwo abana harimwo n'ibintu bari bafite n'ibintu byinshi bazanye cyari ikibazo gikomeye cyane Ubwo mu ncamake Uwiteka nyine yumva gutaka kwabo batakamba Mose nawe yajya gutakira Imana ati ubwoko bwawe buri kunsaba kugutabarwa kuko birakomeye Uwiteka ati niki gitumye ngo ntakira bigenze gute Uwiteka agira Mose nyine ukuntu abigenza ukuntu ari burambura inkoni hejuru y'inyanja none inyanja bacikamo kabiri noneho hagacikamo inzira rwose nyabagendwa ahantu hakaba ahantu humutse noneho abisirayeli bakambuka inyanja itukura nk'abagenda ku butaka rwose byaba igitangaza gikomeye cyane ni iki ni kimwe mu bitangaza bikomeye tubona muri bibiliya nuko ubwo rero uyu munsi ijambo imana impaye cyane ni ijambo rigiye kuganisha hagati mu nyanja uko byagenze urumva nyine ubwo igisubizo cyabonetse ku bwoko bw'Imana binjira mu nyanja bagenda neza rwose ahantu humutse nuko ariko bakurikirwa n'Abanyegiputa ikindi kintu gikomeye cyane kuko iyi nyanja niyo tugiye kuvugaho ibyabereye hagati mu nyanja uko byagenze hagati mu nyanja kandi iyi nyanja yagomba kuba urupfu
ku bantu bose, kuko inyanja ishobora kwica umuntu uwo ari we wese, yabaye agakiza ku Bisirayeli ariko iba urupfu ku Banyegiputa. Iyi nyanja yakoze imirimo ibiri itandukanye. Iyi nyanja navuga ko yashyirije Abisirayeli ubwo ngubwo ariko ikica Abanyegiputa. Kandi igitangaza gikomeye cyakorewe nyine mu by'ukuri muri iyo nyanja, kuko muri iyo nyanja niho Imana yakoreye ubutabazi bwayo ku bwoko bwayo, ni naho kandi Imana yiciye abanzi ba Isirayeli, Abanyegiputa. Muri iyo nyanja habayemo ibintu biteye ubwoba. Umuyaga warahuhaga, amazi amwe akaguma ku ruhande rumwe andi akaguma ku rundi, bityo nyine hakabonekamo inzira nyabagendwa. Muri iyo nyanja niho ndi kuvuga, muri iyo nyanja habayemo ikintu gikomeye cyane, kuko Imana ngo yakuye inziga ku magare y'Abanyegiputa, ngo bituma akururuka aruhije cyane. Mbese mu yandi magambo, umuvuduko w'Abisirayeli cyangwa se kwihuta kw'Abisirayeli ko kwabaye kwihuta kwiza gusanzwe, ndavuga speed, kwabaye kwihuta gusanzwe rwose, nta mbogamizi, barakomeza baranambuka. Noneho speed y'Abanyegiputa yaje mu kibazo, ari naho nyine ubwo ngubwo muri speed y'Abanyegiputa yaje mu kibazo, ari naho n'Imana yakijije nyine, n'Imana yakirije Abisirayeli. Kuko iyo umuvuduko w'Abanyegiputa ukomeza nk'uko wari umeze, bari gusatira Abisirayeli kandi bakanabafata, kuko bakanabica, kuko bari bafite n'intwaro zikomeye, amafarashi y'intambara bari bayazanye Abanyegiputa. Ubwo bazanye ibikoresho, inkota, amacumu, biki byose. Urumva icyo Imana yakoze ni ukwica speed, ni ukwica umuvuduko w'Abanyegiputa. Burya Imana ijya ihagarika umuvuduko w'ibiturwanya. Imana ijya itinza kwihuta kw'ibitwibasiye cyangwa se kw'abatwibasiye. Imana ijya ibuza amahwemo, ijya ibuza amahoro, ibitwirukankaho, ibiduhiga. Imana ijya ibibangamira ikabibuza kwihuta rwose. Imana ibangamira Abanyegiputa bahura n'ikibazo gikomeye cyane rwose, bagakubita amafarashi bakagira gute, ahubwo bagasanga bakumva ahubwo inziga zabo ziri mu kugenda zifunguka. Ntimumbaze wafunguraga izo ziga, ntekereza ko abamarayika binjiye muri iyo gahunda bakagenda bavanaho inziga ku mafarashi yatwaye Abanyegiputa. Kuko ntabwo inziga zivanyeho, ibyo byose hari uwazivanagaho, hari ukuntu byagenze. Imana yica speed, Imana yica umuvuduko w'Abanyegiputa. Mwene data, ndagira ngo uyu munsi Imana ihagarika umuvuduko w'ibikurwanya. Uyu munsi Imana irwanye speed y'ibikwirukankaho. Uyu munsi Imana ibangamire umuvuduko w'ibikwirukankaho. Uyu munsi Imana ibangamire amafarashi akwirukanka inyuma. Uyu munsi Imana ibangamire speed y'abadayimoni bakwirukankaho. Uyu munsi Imana ibuze gukora mu buryo busanzwe kw'ibikurwanya. Uyu munsi Imana ibangamire ibikwirukankaho, umuvuduko ugabanuke, umuvuduko uveho, inziga ziveho, amavisi afunguke, ibyo byose bifunguke inyuma yawe. Ndasaba ngo Imana igende ifungura amavisi y'ibintu byari bifunze neza bigukurikiye. Uyu munsi bihore n'akaga. Imana ikora ku buryo umuvuduko w'Abanyegiputa udakomeza. Ubwo ngubwo Abisirayeli barimo kugenda bambuka, bakomeza bagenda, abandi bari kurwana n'inziga byananiranye, byabaye ibibazo bikomeye. Ubwo umuyaga uracyavuga kwa kundi nyine ugitaga yanzira ngo iboneke nyine Abisirayeli bambuke. Nuko ngiye rero kubabwira ikintu gikomeye muri iri jambo Imana yampishuriye.
tukiga muri high school twigaga ibintu mu buryo bwa tekiniki bita precision. Precision ni gukora ibintu neza nta kosa. Gukora ibintu bigatungana nta gakosa kajemo. Ni ukuvuga ngo ukagera ku ntego ku buryo bwuzuye nta kantu kagakosa kaje mu byo ukoze. Precision, gukora ibintu bikakoreka neza ku buryo umuntu aguha amanota rwose 10 ku 10 akavuga ati ukoze ikintu avec precision. Iyo uri professeur akavuga ati nguhaye amanota rwose yose ukoze ibintu avec precision, ukoze ibintu neza ku buryo nta kosa rijemo. Imana yacu ni Imana ya precision. Imana yacu yerekanye precision, yerekanye ko ifite precision, ifite gukora ibintu mbese imibare ikaba imibare, kuko imibare idafite ikosa. Imana yacu ifite imibare itazamo kwibeshya na gatoya. Aya magambo mbabwiye ni amagambo afite isomo rikomeye cyane, numvise nshaka kuvuga uyu munsi. Abisirayeli binjiye mu nyanja bari benshi. Ndabibutsa yuko bahagurutse mu Egiputa bamaze kugera kuri miliyoni eshatu. Noneho Abanyegiputa bakurikiye Abisirayeli nabo bari benshi, ndumva ari ingabo 600, bari abasirikari benshi kandi batoranijwe baje ku mafarashi y'intambara nyine n'ibikoresho. Bari abasirikari bateye ubwoba, bateye ubwoba mbese b'indobanure. Farawo yaravuze ati munshakire abasirikari ba ntimusige n'umwe mu bahanga dufite, abahanga mu kurwana, abasore nyine bamenyereye imirwano, ndashaka ko mutoranya, ntimusige n'umwe mu bashoboye kurwana neza. Farawo yarahombeye cyane. Abo rero b'indobanure bose nibo baje bakurikiye nyine Abisirayeli. Ikintu nshaka kuvuga muri iri jambo Imana yampaye cyane cyane rijyanye na precision y'Imana ni ukuntu Abisirayeli bambutse, bagendaga bambuka, ntabwo bagiye bose baringaniye gutya, ahubwo nyine bamwe babaga bari imbere abandi bari inyuma y'abandi gutyo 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 gutyo, ariko bose bari mu kugenda bagenda bambuka. Ubwo precision y'Imana ndashaka kubabwira ukuntu iteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo uwa nyuma mu Bisirayeli akivana ikirenge mu nyanja ageze hakurya, ubwo ni uwa nyuma wa Bisirayeli avanye ikirenge mu nyanja agikandagije hakurya y'inyanja. Ubwo uwa nyuma w'Abanyegiputa bakurikiye Abisirayeli, uwa nyuma wabo w'Abanyegiputa nawe yamaze kwinjira mu nyanja neza. Ni ukuvuga ngo uwa nyuma w'Abanyegiputa akinjira mu nyanja neza, nibwo uwa nyuma w'Abisirayeli nawe yari avanye ikirenge mu nyanja. Nawe munyumvire, ni ukuvuga ngo uwa nyuma w'Abisirayeli akivana ikirenge mu nyanja akandagiye hakurya, nibwo n'uwa nyuma w'Abanyegiputa nawe yari akandagiye mu nyanja yinjiyemo. Nanone kandi uwe precision y'Imana ni ukuvuga ngo Abanyegiputa nabo bose uhereye ku wa mbere wageze mu nyanja n'uwa nyuma ukandagiye mu nyanja nyine w'Abanyegiputa, ubwo bose bari bamaze kugera mu nyanja, nta n'umwe uri hakurya y'inyanja cyangwa se hakurya y'inyanja, bose bageze mu mazi. Abanyegiputa bose bageze mu mazi, Abisirayeli bose nabo bari bamaze kuva mu mazi. Uwa nyuma w'Abisirayeli avuye mu mazi nibwo n'uwa nyuma w'Abanyegiputa yari yinjiye mu mazi. Uwa nyuma w'Abanyegiputa yinjiye mu mazi n'uwa mbere w'Abanyegiputa nyine ubwo akiri mu mazi, nibwo iyo operasiyo ayo magare inziga zavuyeho, ku buryo ari uwa nyuma w'Abanyegiputa ari n'uwa mbere bose ntabasha gutambuka, ntabasha kwavansa, bose inziga zagize ikibazo.
muri icyo gihe bimeze gutyo abisiraba bamaze kwambuka abandi ziga zavuyeho abanyegiputa ubwo nibwo imana yabwiye Mose ati ongera urambure ya nkoni yawe hejuru y'inyanja bene data imana yacu ifite precision nta n'umwe w'abisiraeli waguye muri iyi nyanja kandi nta n'umwe w'abanyegiputa wayirokotse imana yacu ifite precision nta mwisiraeli ashobora gupfana n'abanyegiputa nta n'abanyegiputa ushobora gukinira mu bisirayeli imana ifite precision yakinije abisirayeli bose kandi itsemba abanyegiputa bose ikoresheje precision kutibeshya imana yacu n'imana ikora ibintu itibeshya mwene data ubuzima bwawe imana ibufite mu kiganza ifite precision ifite imyaka uzamara kuri iyi si imana irayizi imana izi ibyawe byose imana izi n'imisatsi yawe umubare wayo imana ifite precision y'ubuzima bwawe imana igufite gutya ikuzi kuruta uko wiyizi imana ifite precision ku kintu icyo ari cyo cyose hari ahantu imana yagaragaje yuko imana ifite icyo bita precision ifite icyo bita gukora ibintu mu buryo bwa gihanga ntihagire umukiranutsi upfana n'abanyabyaha kandi ntihagire n'umunyabyaha ukira mu bakiranutsi bigasobanuka kandi bigakorerwa byose bigakorwa inyanja bigizemo uruhare ubwo rero inyanja yabaye igisubizo ku bisirayeli ariko ibi kibazo ku banyegiputa mu nyanja byose niho byakorewe mu nyanja habayemo imirimo itoroshye y'Uwiteka mwene data sinzi inyanja uri gucamo ari inyanja imeze gute ariko uwo muri uzambuka si wowe uzayigwamo uzayigwamo n'uzaza gukurikiye kandi uri umwana w'Imana umuntu uzaza gukurikiye mu nyanja akibwira ko nawe ari bwambuke nk'uko nawe uri kwiyambukira muri iyo nyanja azayigwamo hari abantu benshi bagenda bagwa mu nyanja zacu abantu benshi bagenda bagwa mu nyanja zacu akavuga ngo ubwo kanaka nawe anyuzemo ngo se ubona dushiki ngo uriye nawe ngo kumuzi nanjye nta ibyo akora nanjye buriya nta nabikora rwose nta cyandusha ndamuzi aho yavukiye twariganye uriya turaturanye rwose uyu muntu uvuga ngo ni umukozi w'imana ngo arakijijwe nanjye nta cyandusha nta n'uwo ndusha gukizwa uriya muntu nta noneho akavuga ati reka nanjye noneho uko nabonye atambuka ajya mu bintu nanjye reka nanjye ngende muri ibyo bintu gutyo bazagwamo inyanja izamira abantu benshi inyanja ishobora guhitana abantu benshi bigana imihamagaro y'abandi bigana imigisha y'abandi mureke abantu b'imana bambuka inyanja kandi inyanja izasobanura ibintu inyanja ishobora kuba agakiza ku bana b'imana ishobora no kuba urupfu kubarimbuka ariko icyo twifuza ni uko abantu bakizwa buriya farawo yaza kwisubiraho akareka ubwoko bw'imana bukigendera ntabwo ari gupfusha abantu be bagana kuriya mwikurikirana abantu mwirwanya abantu b'imana mwikurikirana abantu abakozi b'imana mwibarwanya mwibabuza amahoro mushaka kugenda mubasatira mushaka muzagwa mu nyanja mureke abantu bagende biyambukire namwe mugire amahoro yanyu mubaha amahoro muhane amahoro mbese abantu mukundane mukunde abandi mwe kurwanya abantu b'imana ndetse mwe kurwanya n'abandi bose n'abadakijwe mwe kubarwanya muha amahoro abantu kuko umuntu wese afite uko imana yamukiza inyanja ducamo ni nyinshi ariko imana ibasha gukiza umuntu uwo ari we wese ishatse gukiza ubwo rero uyu munsi ijambo imana yampaye ni ijambo ryerekana yuko imana yakoze igitangaza abagomba gukira barakira bose hanyuma abagombaga gupfa nabo barapfa ariko ntabwo imana yashaka kwica abanyegiputa ni uko aribo bashatse guhemukira ubwoko bw'imana kandi buri mu kwigendera ubwo rero mureke abana b'imana mwe guhutaza abakozi b'imana mwe guhutaza abantu bakijijwe mwe kurwanya n'abandi bose mwirwanya abantu mureke abantu b'imana bigire amahoro uko imana yahaye umuntu amahirwe ye yamurekere ayatunge nawe imana izaguha yawe wikurikirana umuntu ushaka kumugirira nabi kuko ushobora kubigwamo inyanja ishobora kuba agakiza kuri bamwe ikaba urupfu ku bandi imana yacu rero ni imana idashobora kwicana abisirayeli n'abanyegiputa imana yacu ni imana itavangavanga ntabwo imana ivanga abanyegiputa n'abisirayeli ngo ibatsinde mu nyanja ahubwo
abafite ukuri, abafite ukuri ku ijambo ry'Imana, bari kwiyambukira, bafite iyo bajya kandi bari muri gahunda y'Imana, mureke bagende, ariko mwikurikirana ubwoko bw'Imana ushaka kubugirira nabi, kuko mwagwa muri iyo nyanja. Imana yacu ishimwe cyane, Imana yacu rero ni Imana y'agakiza, mwene Data nubwo imbere yawe hari inyanja, humura uzayambuka, kuko ibigukurikiye, Imana ifite ubushobozi bwo kugenda, igabanya sipide, ukabona urambutse, ntibabashe kugushyikira nubwo bakubonaga hafi yabo. Reka dusenge Imana. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Ni ijambo ryerekana ko ufite agakiza, kandi ko mu by'ukuri ubasha gukiza umuntu mu gihe byaboneka ko ashobora gupfa. Wakije ubwoko bwawe bukurikiwe n'Abanyegiputa bwarambutse, kandi Abanyegiputa bagerageje kubukurikira baguye mu nyanja kuko batari bafite ukuri, kuko bagombaga kureka ubwoko bwawe bukagenda. Wari wabivuze uti Farawo reka ubwoko bwanjye ugende, ujye kunkorera kuko ni ubwoko bwanjye. Mwami Yesu, ndagira ngo usobanurire abantu be kubuza abantu abandi imihamagaro yabo, abantu be kubangamira abari mu muhamagaro wawe, abantu bamenye guha agaciro abo watoranije, be kubasatira no gushaka kubabuza gahunda yawe kuri bo, kuko ntawubasha guhagarika gahunda yawe wateguye ku muntu wariwe wese. Ndasabye Mwami kugira ngo wigaragaze ushyigikiye ubwoko bwawe, nubwo imbere hari inyanja ariko ubumvise ko bazambuka, kuko nkuko wabikoze cya gihe ubwoko bwawe bukambuka, n'ubu ngubu bashobora kwambuka mu izina rya Yesu. Amen.